Mukurikiye BTN TV uyu ni umwanya w'amakuru mu Kinyarwanda agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Polisi y'u Rwanda yafashe ibinyabiziga 403 bigizwe na moto 164 n'imodoka 39 mu bice bitandukanye byo mu mujyi wa Kigali kubera ko byagendaga mu ijoro bitacanye amatara. Aho mu karere ka Ruhango abaturage baratabaza bavuga ko bahabwa serivisi zitari nziza iyo bagiye kwivuza, bamwe ngo bagataha bativuje kandi bafite poste de sante zisaga 36. Turaza kwerekeza hanze y'u Rwanda aho guhera ku isaha y'isayine n'igice zo mu gitondo kuri wa kabiri nakomeje hagati ya Wazalendo na Inventura muri groupama ya Bashali na Kahembe na Busanza muri territoire ya Masisi ndetse no muri Rutsuru. Ekato ikaze makuru yacu ku buryo burambuye mujye kugezwaho nanjye Marie Parnaye Nkuru ndetse na Yves Iradukunda ugiye kumfasha ku buhanga bw'ibyuma. Bibutsa ko amakuru ushobora kuyasanga ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook ndetse na YouTube. Amakuru yacu yo ku buryo burambuye reka tuyahere kuri inkuru aho Polisi y'u Rwanda yafashe ibinyabiziga 203 bigizwe na moto 164 ndetse n'imodoka 39 mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali bizira kugenda mu muhanda bidacanye amatara kandi ibwije. Umuvugizi wa Polisi y'u Rwanda Speed John Bosco Kabera aributsa abatwaye ibinyabiziga kwibuka gucana amatara. Icya mbere ni uko iki gikorwa kigamije kwereka Abanyarwanda abantu twaraye dufashe bahungabanya umutekano mu muhanda muri ijoro ryakeye. Abantu ngonye hano abamotari abashoferi twabafashe barimo guhungabanya umutekano mu muhanda badacanye amatara. Icya mbere turabigishije twongeye kubahugura kuko n'ubundi bigaragara yuko nyine bafite impamvu zitandukanye ariko turabwira yuko izo zitazemerwa na polisi. Kuvuga ngo nibagiwe polisi igiye gukora ibikorwa bitandukanye bituma umuntu atibagirwa gucana amatara. Kuvuga ngo nibeshye polisi igiye gukora ibikorwa bitandukanye bivuga ngo kugira ngo umuntu atazongera kwibeshya. Kuvuga ngo amatara ari ku muhanda jyewe ndumva nta kibazo. Tugiye gukora ibikorwa bivuga ko bituma umuntu avuga ati jyewe nubwo hari amatara ku mihanda yo mu Rwanda ariko jyewe ngomba gucana amatara ku imodoka yanjye afite na moto yanjye afite. Icyo kintu kirakomeye cyane. Icya kabiri ni uko abantu tugiye kubaca fine cyangwa se tugiye kubandikira amande kubera ko barigishijwe ntibumva imodoka zabo zaraye aha na moto zabo zaraye aha ariko tugiye kuzirekura. Ariko ntabwo bivuze yuko ariko bizahora. Turajya ngo tubabwire yuko abantu bakomeza kurenga ku mategeko
ingamba zindi zishobora gufata zikomeye cyane. Ikindi nuko dutanga ubutumwa ku bandi bose, ku bashoferi, ku bamotari bose batwara ibinyabiziga, bagomba gucana amatara, moto igomba kuyacana igihe cyose iri mu muhanda. Ikinyabiziga iyo bwije gicana amatara, abatwara abantu mu buryo bwa rusange bagomba gucana amatara yo mu kinyabiziga, n'ubutumwa turabwohereza dukoresheje za telefone kugira ngo abantu barabona babyumve. Rero n'amatangazo turatanga ndetse no muri zagare hirya no hino twanditse amatangazo ari amaradiyo aravuga asomeye amatangazo. Nta mpamvu nimwe, nta rwitwazo na rumwe umuntu uwo ari we wese, umushoferi, umumotari, afite yo kudacana amatara nijoro bwije. Nabo babibwire ko bashobora kugira ikibazo bidacanye amatara ukagira n'impanuka cyangwa ukayiteza. Mu karere ka Ruhango abaturage baratabaza bavuga ko bahabwa serivisi zitari nziza iyo bagiye kwivuza, ngo ibi bamwe bagasubira no mu rugo batavuwe, ngo kandi bafite poste de sante zigera muri 33. Mahoro Samson. Aha ni mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ruhango. Bamwe mu baturage batuye muri uyu murenge bwa yuko ngo banenga cyane kuba barahawe poste de sante mu tugari dutandukanye, ariko ngo izi poste de sante usanga imikorere yazo ari baringa. Abaturage batuye muri uyu murenge wa Ruhango bavuga ko ngo bikomeje kubangamira cyane, bagikomeje gukora ingendo ndende bagana ibigo nderabuzima bajya kwivuza, kandi barahawe poste de sante bakibaza impamvu leta ishora amafaranga mu bikorwa nk'ibi, ariko ugasanga inze guzibanze nizihaye agaciro ikorwa nk'ibi leta ibayashyemo amafaranga menshi ndetse ikegereza n'abaturage amavuri hafi yabo, ariko ugasanga izi poste de sante bahawe zitari gukora. Wende mikorere itari myiza yabahakoreshaga. Suko yari yarabuze abarwayi barazaga, ariko ikibazo cyari gihari ngo nuko abenshi batakorerwaga kuri mituweli inshuro nyinshi bakakira abantu bazanye amafaranga yabo. Kibazo mu kagari ka Nyamagana. Yego. Bubatse poste de sante barayitwereka. Tangira no kuyivurizaho nanjye ndimo bamvura uyu mwana. Ariko dufite ikibazo cy'uko yafunzwe mu buryo tutazi. Turagira ngo mutubareze ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango icyabuze kugira ngo poste de sante yacu yongere ikore ifashe abaturage. Twebwe wajya ku kigo nderabuzima ugafata umurongo, ariko ujya kuri poste de sante ugasanga nta bantu bari bakagufasha. Imwe mu maposte de sante yakunze kuvugwaho muri uyu murenge wa Ruhango iherereye mu kagari ka Rwoga, abaturage bavuga ko ngo kuva bayihabwa yakoze nk'amezi atatu ubundi nyuma ngeza gufunga. Umunyamakuru Biten TV yahageraga mu by'ukuri yasanze poste de sante iriho ingufuri, yewe yaratonzeho n'ibigunda kubera kutitabwaho. Noneho akoreragamo yaje guhagarara, ahagaze asubira i Kigali. Ubwo dutegereza ko hari abandi bazaza, ariko akarere kari kaje kuza kureba kugira ngo na Kigoma kugira ngo bongere bagire bate barebe icyo bakoreramo kugira ngo abandi baganga bongere bagaruke. Nta kintu imaze ahubwo turashaka kugira ngo ryongere rikore nk'uko ryakoraga. Ni umubyeyi Kagame atagize. Yego. Ntako nashyangire rwose. Kurajuye yena bagafata umuntu cyaje umuntu yarenge. Nese ko nta modoka tugira. Twebwe hano hafi ntayo dufite yiko hari n'inyamagana kandi nayo niko twageze. Wajyaga kuri poste de sante ukagenda ugasanga muganga aricaye akagusuzuma akaguha imiti ugahita utaha, ariko iyo bigiye ku kigo nderabuzima bisaba gutegereza. Ntabwo tuyize tuzi ikigo nderabuzima. Kigoma hiba hehe kuhaba ikigo nderabuzima? Bakabeshya abaturage poste de sante hari niyo ku kagari ka Nyamagana hariya ku mashuri. Abaturage bifuza ko ngo iki kibazo cyabonerwa umuti, izi poste de sante zikongera zigakora nk'uko izo mu tundi turere zisanzwe zikora neza, dore ko ngo ari ibikorwa biba bifitiye abaturage akamaro. Ubuyobozi bw'akarere turashaka kugira ngo bazaze nk'uko na mbere bari baje, noneho baze bagire gute batuzanire izi sante idukorere nk'uko na mbere badukoreraga. Igikinazi tukajya ikigoma kandi ivuriro ritwegereye. Ugomba gutega moto ntabwo ntikiriho gutura muheka. Ariko sante poste de sante iri hafi aha wanamusindagiza ukahamugeza. Hakabayemo ingufu z'ubuyobozi bagatekereza abaturage nk'uko basanzwe babatekereza, nabo bakibuka ubumba kuko nta n'igikorwa remezo gihari, bakareba ko iyo poste de sante ikeneye, kandi abaturage abenshi babona ko baremba bakarengaho gutega moto. Abayobozi bakabishyiramo ingufu, natwe abaturage natwe tugashyiraho ko abaturage.
umuyobozi w'akarere ka Ruhango ungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage muri aka karere Mukangenza Alfonsina yagarutse ku kibazo kizi poste de sante zidakora neza ariko avuga ko ngo iki kibazo kigiye kubonerwa umuti ndetse ariko yanagarutse ku kibazo cy'abaganga bakibakunze kugaragara mu bigo nderabuzima akavuga ko ngo nk'ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango bagiye gusaba ministeri y'ubuzima abandi baganga bakiyongera mu bigo nderabuzima kugira ngo abarwayi baje kwa muganga bashe guhabwa serivisi inoze neza nibyo nta muturagira ku kigero cy'abaganga bahagije ari mu bitaro byacu ndetse n'ibigo nderabuzima ariko igihari nuko dukomeje kuvugana na ministeri y'ubuzima turakorana cyane aha umuganga akaba yahajya kugira ngo uko cyacyugo kitabaho ku bakozi icyo navuga nuko isaha umuganga ashobora kuba ari muri serivisi akaba yabona akazi ahandi akaba yajya muri ako kazi ntawe umutangira mu gihe kuko yujuje ibisabwa byo kugenda icyo turwana nacyo ni ukugira ngo tuzibe cya cyubu wa muntu kuko abashe gusimbura kugeza kuri ubu poste de sante zibarizwa mu karere ka Ruhango zigera kuri 34 ariko hafi ya zose imitangire ya serivisi ntago imeze neza abaturage bakifuza yuko ngo ibi byahinduka maze bakahabwa serivisi begerejwe nk'abaturage iyi ni BTN TV nge ndi Mahoro Samsoni ahandi ndi mu karere ka Ruhango mu kagari ka Rwoga ndi mu ntara ya Majyepfo Eka makuru yacu tuyakomereze hanze y'u Rwanda aho tugiye kwihera muri Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo aho guhera ku isaha yine n'igice z'igitondo kuri wa kabiri imirwano yakomeje hagati ya Wazalendo na M23 muri groupement ya Bashali Kahembe na Busanza muri territoire ya Masisi ndetse no muri Rutsuru hagace ka Kabeza niko kabaye isibaniro y'imirwano mishya ikomeje nk'uko amakuru aturuka muri ibyo bice agera ku rubuga rwa Tazama RTS se yabitangaje muri Rutsuru biravuga ko inyeshyamba za M23 zo bimirwana muri groupement ya Busanza n'ubundi zigenzura hafi ya yose naho muri groupement yabinza inyeshyamba za Wazalendo ziracyagenzura mu mugi muto wakati kinyange bivuga ko rero M23 irimo kugerageza gufata kuva muri weekend amakuru yacu reka tukomereze kuri leta ya Nigeria yatangaje ko abasirikare be batandatu n'ibyihebe 10 biciwe mu mirwano yabereye mu burengerazuba bw'icyo gihugu mu mpera z'icyumweru gishize aho urwego rukuru rwa gisirikare muri Nigeria rwatangaje ko abasirikare bishwe harimo n'uwarayoboye iyo misiyo icyo gitero cyagabwe ku cyumweru hagana ku isaha saa 5 za mu gitondo ubwo abasirikare ba Nigeria bari bari mu modoka 5 bahiga abakekwagaho kuba umutwe w'iterabwoba birangira batezwe igico nawo muri uwo mutwe mu birometero 20 uvuye mu mujyi wa Samama mu burengerazuba bwa Nigeria ibi byose biba nyuma yuko kwa 26 Nyakanga 2023 Perezida Muhammad aherezwe ku butegetsi muri icyo gihugu uko menyereye makuru yacu twagezaho imwe mu byaranze uyu munsi mu mateka uyu munsi hakaba ari umunsi wa 2028 mu minsi igize umwaka akasigaye iminsi 137 kugira ngo uyu mwaka wa 2023 uyu wagera ku musozo uyu munsi kandi Kiliziya Gatolika yizihije umunsi mukuru w'ijyanwa mu ijuru rya Bikira Mariya nyina wa Yezu aho uyu munsi kandi uzwi nka Asomsiyo bimwe rero mu byaranze uyu munsi mu mateka mwaka wa 1519 hashinzwe umujyi wa Panama uherereye muri Panama naho mu mwaka wa 1947 ubuhinde bwabonye ubwigenge bwibohora ingoyi ya gikoloni y'ubwami bw'Abongereza ubuhinde rero bwahise bujya no mu muryango w'ibihugu byakoronijwe n'Abongereza none kandi mu mwaka wa 1947 bwa mbere Pakistan yabonye umuyobozi mukuru
uyu muyobozi rero akaba yitwa Mohamed Aljina warahiriye ahitwa Kalashi ni nawe rero washinze iki gihugu mu mwaka w'igihumbi kimwe 1960 Congo Brazzaville yatangiye kwigenga iva mu maboko y'abakoloni b'Abafaransa abaturage bakorera n'abagenda muri centre y'ubucuruzi za Kadahenda mu murenge wa Karago akarere ka Nyabihu baravuga ko babangamiwe n'icyobo cy'ubwiherero kidapfundikiye aho giteza umwanda muri centre abaturage bakaba bakigwamo gasto n'irembere Iyo ugeze ku bwiherero rusange bwagenewe abakorera ndetse n'abagenda muri centre ya Kadahenda yo mu murenge wa Karago wa karere ka Nyabihu usanga icyobo cyo kuri ubu bwiherero kidatwikiriye hatambitse himbaho ku buryo umuntu ashobora kukigwamo ndetse bikaba byakurura n'umwanda Iyo uganiriye n'abaturage bavuga ko iki cyobo cy'ubwiherero kidatwikiriye cyabateje impungenge kuko ngisaha n'isaha hashobora kugwa nk'umuntu ubundi ko kikaba giteza umwanda kubera ko kidatwikiriye ku buryo ngamasaza ahora tumuka bikaba byateza uburwayi ubujyo bigoye hano amasazi avamo kubera hadafundikiye ushobora kubugira urukugikigori ukiguze wenda ubice hano kukijya isazi gaturuka hano ikaza ikagikoraho kandi ibivuye muri wese mu musarane ubujyo bitubangamiye kubera hadafundikiye hari n'umuntu waje ari kwirukanka wenda ahuye n'ikibazo wenda ari nk'umuntu mwakuye akaba yahanyura atahazi akabaguyemo kubera ko hadafundikiye buriya bwiherero rero ikintu byaguteza ushobora ngo kuba wasinze utazi yurukuje bari ngo kukwirukaho ukaba wiroshe njewe ikintu nabonye ushobora kuba urukwirira nk'umukati hano ku muhanda wigendera ukabona isazi ubwo nimwo yaturutse iguye ku kantu rukuje uyu musarandi rwose uteye impunge nanjye ndi kubona hari ibisazi biri gutuma namwe mu rukubireba ariko uri kubona ko hari ingaruka y'umwanda watera korera noneho hano uri kubona hari amaresitora bari kurya amasazi ari gutuma ibigage hariya bari gucuruza aya masazi yose aragenda agira ate aje kurwa kugwa kwa biranga ibyo bari kurya usange korera iravutse hano kandi ivutswe n'inyungaruka y'ikicubu kiri aha kidapfutse kirimo umwana namwe muri kubibona cyobo kirarangaye amasazi gaba gari gutuma nkatwe dukunda no gufurira nyapfa akatuzanira ibiryo ubwo urabona tudafite kibazo nimba tujya ibiryo amasazi gavuye ino gakiro ha mu biryo nta kibazo dufite Icyifuzo cy'aba baturage barasaba ko iki cyobo cy'ubwiherero rusange bwo muri gisantere cyatwikirwa kugira ngo kireke gukomeza guteza umwanda ndetse n'impungenge abaturage bahora nako gishobora kuzagwamo abantu zibe zagabanyuka njewe ikintu nabasaba nuko isoko rya Kadahenda byareba ubwiyo byabigenza rikahapfundikira neza rikagira ubwiherero buzima ku buryo nta kanuko n'uhagaze hano nawe urukumva ko hari agahumuro kabi namwe mu rukubyumva uretse ko myihanganye kuhagarara ndabizi isuku turayigira ariko aha hantu bazahakore byaba byiza ikintu nakwifuza ni uko bahapfuka bakahashira imbaho bagashiraho n'ibisinde niko byagenda neza ahubwo mwadukorera ubuvugizi nk'ibintu bigaragara n'abayobozi nabo mukababwira bakagerageza kugira ngo bapfuke aho hantu nifuza ko mwababwira ko iyo wese baye muracyaha bakayifunga bakayicukurira hasi Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Karago gasirikare Albert yavuze ko iki kibazo agiye kugikurikirana kugira ngo icyo cyobo cy'ubwiherero kibe cyatwikirwa buriya bwiherero bariya bacuruzi ba hariya muri ya centre n'ubundi nibo babukoze kubera ko abajyamo ari abakiriya babo icyo twakora ni ukongera guhita tubabwira bagahita babikora kubaza mpita nanjye ntitasikinga mbaze numva ariko bimeze bihita tugikemura Kubera uburyo muri gisantere ya Kadahenda yo mu murenge wa Karago wa karere ka Nyabihu hakunze kuba hari abana benshi ababyeyi bafite abana nabo baravuga ko bahura bahangayitse ko abana babo bashobora kugwa muri icyo cyobo cy'ubwiherero mu gihe cyaba kidatwikiriwe vuba kandi mu buryo burambye dufite abana bacu si ubwo baguye kandi kiriya cyobo kigeze kure ni icyake Gasto Nirembere BTN TV Nshimire mwese mukurikiye amakuru ya BTN TV nshimira cyane Yves Iradukunda wari uri kumfasha ku buhanga bw'ibyuma naho njyewe ndi Marie Paul Niyonkuru